dore byinshi wamenya ku mugabo uvuga ko yashinze idini ya shitani. Abavuga ko bakorera Imana iyo mu ijuru itari zimwe babyuka bakabumba barangiza abakazikeza. Bavuga ko shitani cyangwa satani bitewe n'aho ubyukira ku cyumweru yaririmbaga amajwi menshi kandi ngo yari umuhanga udahangarwa akaba igitangaza mu bijyanye no kuririmba. Icyagiye hanze rero uyu munsi ari nacyo tuje kubabwira ni inkuru y'umugabo uwitwa Antonio Sandori Lavey, umunyamuziki wacurangaga mu rusengero akaza gushinga idini ya Sekibi Satani. Uyu akaba avuga ko ngo yaririmbanye na Satani cyangwa Lusuferi. Nitwa na Cretine Hirushwa, aha ni ku Ibendera TV. Mbahaye ikaze mwese, mbasaba gukora like, share na subscribe kuri channel yacu Ibendera TV. Ikaze urubuga rwa Wikipedia.